ibyumweru bibiri yatakaje mama we gusa nitwabihaye agacera hari yakoze adafite se adafite nyina atabona urukundo rwa kibyeyi nitwabyitayeho yakoreye ku muhanda ko bajyanama babe bahari ishobora ryumva nk'inzozi ariko ntacyo twakoze yahungiye muri ruhago nk'inzira y'ibyishimo gusa yakirwa n'amarira ariko twe twabyisubutese ku myaka 15 umwana urimo gukora yanguwe amahirwe yo gukina igikombe cy'isi atari uko adashoboye ahubwo kubera ipantaro atamanuye gusa twasanze ntacyabaye yirukanwe mu myitozo nk'umujura asezerwa mu ikipe yari amaze umwaka afashije kujyana ku mukino wa nyuma ubwo yafataga penalite z'abakeba b'ababiri ariko nta kintu byatubwiye yashinjwa kenshi gutanga amakipe akinira hakibagirwa byinshi yayakoreye ariko se arabitekerejeho yafataga umwanya akicara mu cyumba cy'akarira umusore w'imyaka 27 akaboroga wenyine ahari mu kubona ko ibyo byishimo arota agatare kubibona ariko twabifashe nko kurerwa abajeyi yatekereje ko ibyishimo bisigaye mu nshuti zindi ko zahari zitamunenga yatanze bikwiye yafunzwe nyuma yo kugerageza gushaka ibyishimo ahatariho yavuye mu gihome asanganirwa n'inkuru zimuvuma yasezerwa ku myaka 27 ariko n'ubundi turacyamutera imijogoshoko sinavuga ko ari igihe runaka kubera ko biri muri gahunda bitewe n'izindi gahunda zanjye mfite ngiye kuba nakwerekezamo kuba nakora ariko muri kino gihe umupira nyine kuba nakiyubarizwa mu nyine si kwizera gusa ahubwo mu mikino ngo hari amazina yagiye akendera ku mpamvu zimwe cyangwa izindi abo bose bakundwaga ariko bakazimira uyu munsi turiho bageze bamwe mu bakinnyi bagiye basoza ibihe byabo mu kino bakunda nyamara atari ko babyifuje inkuru zabo zimwe ziteye agahinda no kurusha ko umufana wa Arsenal aho zagiye zisiga inshuti n'abavandimwe bibaza icyo bari bube kuri ubu iyo bitaza kugenda gutyo ikibabaje ni uko uyu munsi nta gisubizo tubafitiye ariko ikizwi cyo nuko benshi bari bihangaje mu mikino nk'umupira w'amaguru basketball tennis n'iyindi bagiye bareka gukina kubera imvune za hato na hato gusa hari n'abandi bagiye bava mu mikino kubera ikindi kintu gikomeye harimo no kubura ubuzima Christopher Nathan Humphries